Hello Love Vendettas, this is Derek again. So guys, no hari ibintu byancanze cyangwa se navuga ko nawe ubwawe byagucanga. Sinzi niba njye njyenyine ubureba nabi, gusa ibi bintu biba bitunguranye cyane. Amarira y'ubugona muyarekere. Mana nta muntu ugikeneye ubwo bukino bwa fake. That's it. Kuki ugomba kwiriza ari uko umuntu yapfuye? Ok, umuntu yitabye Imana, uraje uhagaze imbere y'abantu, uratangiye urijijijwe uhanagura ngo uyu muntu ngo twabanye aha yari ameze gutya ngo yakundaga kungiriza inama izi n'izi wiriza mare gabanya amarira y'ubugona. Ntabwo ushobora kuza ngo wake ijambo yagize anniversaire cyangwa se nawe ubwo mutegurira ikirori runaka uvuga ati ngiye gushimira uyu muntu. Ese kuki muri anniversaire utigeze uza byibura na rimwe ngo wake ijambo? Nurangiza uvuge ngo ok, uyu muntu ni umwana mwiza, yamfashije ibi, mwigiraho ibi, akora ibi, ahubwo ukumva ko just ugomba kuza yapfuye tu ukavuga utugamba. Mwarangiza mwakumva abantu bavuga ngo uwo ntabonye kumva y'uyu ntazaze kuri uwo ntabonye kuri ibi ntazaze kuri ibi, ukumva ni ibintu bigutangaje. Amarira y'ubugoni muyarekere. Ewe, njye nzajya mbarabura trufman kuko murabizi hari n'abantu maze iminsi mbona mwandika ku comment bubi. Nge ase hari ikintu kimwe njya mbabwira, uba wiruhiriza iki mu bwonko bwawe? Derrick, ukuntu umeze njye ukuntu mbayeho, mbanze mbikubwira unabyumve. Uburyo mbayeho nta n'igitekerezo cya 2% cyawe kiriho, ni ibitekerezo byanjye. Kuko wanditse comment mbibi njye haramindura amagambo mvuga ngo mvuga iyo ushaka, no, nzavuga ibyo nshaka maze akakurya Imana. Nuko biba bimeze. Ntazagiye n'umuntu rwose wanga kuvuga ikimuri ku mutima ngo ni ukuzi yuko hari ibigiye kwangirika, bireke byangirike, n'ibikenera kwiteranya biziteranya. Si kuki mufata mu ntunyo ngo bidahita mene? Mu gihe cyose utarambona duhurira ku isahani, ntuzigere ugira ngo ndagusenga. Man, that's true. Ntuzigere ugira ngo njye nzigera ngusenga. Njyewe hano gahunda ni ukuwashumika. Ewa, n'uwo mutima mubi ufite ukakuvamo cyangwa se ukakugumamo ntago bindeba, ariko ntuzigera umbuza kuvuga habe n'umunsi n'umwe. That's true. Bye.